Yes, reka mfata uno mwanya nongere nshimire mwese mwa mukomeje kugenda mukurikira gahunda zitandukanye za Rwanda Updates. Mboneraho gukomeza kubifuriza ibihe byiza ndetse no gukomeza kunogerwa na gahunda zitandukanye dukomeje kugenda tubagezaho gatanu kuri gatanu, ari nako kandi mboneraho gukomeza kubifuriza ibihe byiza ndetse no gukomeza kunogerwa n'izo gahunda zitandukanye dukomeje kugenda tubagezaho gatanu kuri gatanu. Ndagira ngo twihuse rero tunyarukire ku mbuga nkoranyambaga by'umwihariko n'urubuga rwa Twitter, dore ko ibi byose ariho byaturutse ubwo ambasaderi w'igihugu cy'u Rwanda mu gihugu cy'abaturanyi cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo yatangaje ubutumwa butakiriwe neza n'abakongomani, ndetse ubwo butumwa buhita busibwa nyuma rero y'ubwo butumwa bwari bumaze no gukurura amagambo menshi ku mbuga nkoranyambaga. Abakongomani basabiye uyu ambasaderi Vincent Karega muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ko yakirukanwa kuri ubwo butaka, ariko nawe atangaza ko muri abo bose babivuga na ufite uburenganzira bwo kumwirukana. Ntabwo rero byarangiriye aho, kuri ubu abakongomani bibumbiye mu ihuriro ry'abanyekongo aharanira impinduka Adunca ndetse na Filimbi. Kuri uyu wa gatatu tariki 2/2020 yegereye guverineri w'umujyi wa Kinshasa ashaka kumumenyesha ko arimo gutegura igisa n'imyigaragambyo ngo yo kuzicara kuri uyu wa gatanu imbere ya ambasade y'igihugu cy'u Rwanda. Nta kindiro kizaba kigamijwe ngo ni ukwerekana ko batifuza uyu ambasaderi w'igihugu cy'u Rwanda Vincent Karega ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, ndetse ku buryo burambuye. N'ayo makuru tugiye kuba tugarukaho gatanu kuri gatanu, ariko kandi nkibutsa ko usibye n'ayo makuru tukugezaho n'andi atandukanye aho twibanda cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda, haba muri politiki, muri showbiz, sport, ubumenyi, imyidagaduro n'andi menshi utasanga. Ahandi gukomeza kubana natwe rero muri ayo makuru yose biroroshye, ni ukureba hasi handitse subscribe mu magambo atukura kakanda, ubundi ukizera ko gatanu kuri gatanu uzajya ukomeza kubana natwe mu makuru n'ibiganiro binyuranye tugenda tukugezaho. Nagutindiye rero, reka tugaruke kuri ano makuru avuga ko Kinshasa kuri uyu wa gatanu hitezwe imyigaragambyo imbere ya ambasade y'igihugu cy'u Rwanda. CTCRCT.cd iravuga ko imyigaragambyo igamije by'umwihariko nk'uko izo nzego zombi zibivuga gusaba ko ambasaderi w'u Rwanda Kinshasa Vincent Karega yirukanwa, ni nyuma y'amagambo ye bavuga ko ari ayagasuzuguro no guhakana iyicwa ry'abaturage b'abasivile ikasika ni muri Kivu y'Amajyepfo. Bavuga ko rero ryagizwemo uruhare n'ingabo z'u Rwanda hamwe n'ibyitso byazo by'abanyekongo mu myaka isaga 20 ishize. Aba bakaba bagize bati byazadushimisha mushoboye gutegeka abapolisi kugenzura no kurinda iki gikorwa cy'amahoro cy'abaturage. Ikindi kandi kiri mu rwego rwo gukoresha bisanzwe uburenganzira bw'isanzure bw'ibanze buhabwa n'itegeko nshinga hakurikijwe ingingo ya 26. Ibi ni bimwe rero mu bikubiye mu ibaruwa yandikiwe guverineri Genti Ngobira, yanashyizweho rero umukono na Feli Kongawi, uyu nkwibutsa ko ari umunyamuryango wa Runca, ndetse na Floribert Anzulini umuhuzabikorwa wa Filimbi. Ubutumwa bwa ambasaderi Vincent Karega yanyujije ku rukuta rwe rwa Twitter agira icyo avuga kuri ubwo bwicanyi bw'ikasika bwanabaye tariki 24/1998 bwahise buhanagurwa ku rubuga rwe. Ko kanya rero nkwibutse ko bwateje impaka kuri uru rubuga nkoranyambaga, ndetse abanyekongo berekana ko batishimiye ibyo yatangaje. Abanyekongo ku mbuga nkoranyambaga ndetse na bamwe mu banyepolitiki barimo Martin Fayulu bararakaye cyane kubera ko uyu mudiplomate yavuganiye u Rwanda. Bamushinja rero icyo gihe guhakana ndetse banasaba ko yirukanwa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ubutumwa bwa Karega bwagiraga buti kudahuza bigaragara hagati y'ishusho n'amateka, ibisobanuro byoroheje ku birego bikomeye. Kurega nta bimenyetso byitwa amahano. Imidugudu idafite amazina, abantu 100,000 bapfuye n'amazina abiri. Imiterere y'ibyaha n'imyirondoro y'abanyabyaha bidashyirwa ahagaragara. Ni ugushinja cyangwa ni propaganda.
Kuva icyo gihe ambasaderi Karega yakomeje kwibasirwa na bamwe mu banyekongo bashaka ko yirukanwa ku nshingano ze hariya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ariko nanone ni mu kiganiro yagiranye na Jeune Afrique akavuga ko kuri iki kibazo yavuze ko abifuza ko yakirukanwa bose nta bubasha bafite ndetse nta n'uburenganzira bafite bwo kumwirukana ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Bidasubirwaho rero nuko kuri uyu wa gatanu nkuko Seti ikomeza ibitangaza, Kinshasa hateganyijwe imyigaragambyo imbere ya ambasade y'igihugu cy'u Rwanda. Nta kindi rero kizaba kigamijwe uretse ko uyu Vincent Karega ambasaderi w'igihugu cy'u Rwanda muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yirukanwa ngo ku butaka bw'iki gihugu. Mukomeze mugire ibihe byiza, mudusigira ibitekerezo byanyu binyuranye. Reka dukomereze no mu yandi makuru rero akomeje kuvugwa hano mu gihugu cy'u Rwanda, aho rugeretse hagati ya Kiliziya Gatolika ndetse n'umuyobozi wa gereza ya Byumba. Ni nyuma yaho Kiliziya Gatolika ikusanyije inkunga yo gufasha imfungwa muri ibi bihe bivugwa ko zitamerewe neza. Ni nyuma rero yaho icyorezo cya coronavirus cyatumye badasurwa, ariko nanone uyu muyobozi akavuga ko imfungwa nta kibazo zifite ndetse ko haramutse ari ikibazo baba barabimenyesheje Abanyarwanda. Reka dukomeze tuyakurikirana gatanu kuri gatanu. Njye ni mu kanya ngaruka nkomeza mugezaho n'andi makuru atandukanye. Amakuru yo mu karere k'ibiyaga bigari tuyohere mu Rwanda, aho umushumba wa diyosezi gatulika ya Byumba Silveriane Nzakamwita avuga ko bamwe mu bantu bafungiye muri gereza ya Gicumbi mu majyaruguru y'u Rwanda bafite ikibazo cy'imirire mibi. Aravuga ko biterwa n'uko batemerewe kugemurirwa kubera ingamba zo gukumira ikiza cya COVID-19, agasaba ko icyo kibazo cyakwitabwaho. Urwego rushinzwe abagororwa mu Rwanda rwo rurabihakana rukemeza ko nta kibazo bafite. Ni inkuru tubaza mugenzi wacu Eric Bagirubusa uri Kigali mu Rwanda. Uku kutavuga rumwe hagati ya diyosezi ya Byumba n'urwego rw'igihugu rushinzwe imfungwa n'abagororwa ku kibazo cy'imibereho ikomereye bamwe mu bafungiwe muri gereza ya Gicumbi kuragaragarira mu matangazo yanditswe n'izo nzego. Duhereye ku itangazo ryanditswe n'umushumba wa diyosezi ya Byumba Silverien Nzakamwita hari ku itariki ya 29 z'ukwezi kwa 8 uyu mwaka, rifite umutwe ugira uti gutabariza abagororwa batagisurwa kubera kwirinda COVID-19. Ni itangazo Musenyeri Nzakamwita yageneye abakuriye za paruwasi n'abakirisitu muri rusange. Muri iryo tangazo ijwi rya Amerika ifiteho kopi, Musenyeri Nzakamwita atangira avuga ko kubera icyorezo COVID-19 diyoseze abereye umushumba ikomeje kugezwaho imibare y'imfungwa n'abagororwa bafite ibibazo by'imibereho mibi kubera ko babasuraga bazitiwe n'ingamba zo kwirinda ikwirakwizwa ry'icyorezo COVID-19. Agakomeza agira ati by'umwihariko gereza ya Gicumbi yatugejejeho ikibazo cy'abagororwa bafite indwara zikomoka ku mirire mibi, abafite indwara zidakira nka sida na diyabete n'abageze mu zabukuru. Kubera izo mpamvu Musenyeri Nzakamwita yanditse ritangaza asaba buri muntu ufite umutima utabara ngo mu bushobozi bwe agira icyo agenera abo bavandimwe bababaye. Iri tangazo rigisohoka urwego rw'imfungwa n'abagororwa rukuriwe na General George Rwigamba rwahise rusohora irindi tangazo rifite umutwe ugira uti kuvuguruza itangazo ryanditswe n'umushumba wa diyosezi ya Byumba ku itariki ya 29 z'ukwezi kwa 8 uyu mwaka. Muri iryo tangazo na ryijwi rya Amerika ifiteho kopi, urwego rw'imfungwa n'abagororwa ruramenyesha ko ruvuguruza ibikubiye mu itangazo ry'umushumba wa diyosezi ya Byumba. Uru rwego rurashimangira ko kuri uko leta irugenera ingengo y'imari yo gutunga bo rushindwe kandi ko itagabanutse. Rugakomeza ruvuga ko abasuraga bafungwa kuva hafatwa ingamba zo kwirinda ikwirakwizwa rya COVID-19 bakiriweho uburyo bwo kuboherereza amafaranga yo gufasha ababo bafunzwe hakoreshejwe ikoranabuhanga rya MomoPay. Ibihabanye n'iri tangazo ariko biri mu ibaruwa umuyobozi wa gereza ya Gicumbi mu miyove bwana Inosa Iyaburunga yandikiye umuyobozi w'itorero ry'abapanikoti mu Rwanda ADPR Byumba ku itariki ya 19 z'ukwezi kwa gatandatu uyu mwaka. Umuyobozi wa gereza ya Gicumbi yandikiye ADPR Byumba asaba inkunga y'inyongera funguro ku bagororwa b'abanyantege nkeya n'abandi bagize ikibazo cyo kubyimba amaguru kubera imirire mibi. Byose ngo bikomoka ku ngaruka z'icyorezo COVID-19 kuko abagororwa n'abafungwa batagisurwa. Nibaruwa ya bwana Iyaburunga akavuga ko habonetse sosoma, indagara n'isukari babasha kuzahura abo banyantege nke. Ijwi rya Amerika ikimara kubona aya matangazo abumbatiye kutavuga rumwe ndetse n'ibaruwa y'umuyobozi wa gereza ya Gicumbi ntiyahagarariye aho, ahubwo yashatse impande bireba. Twahereye ku mushumba wa diyoseze ya Byumba Silverien Nzakamwita maze avuga ko n'ubusanzwe bafatanya n'amagereza mu bikorwa byo kwita ku bamerewe nabi. Yavuze ko kuva batanga itangazo bakomeje kwakira ubufasha bari bageneye abafungwa, ariko ko kuva urwego rubashinzwe rwavuze ko nta kibazo gihari bazabifashisha abandi bakennye. Ariko ntabwo turazigemurira, turacyategereje ko ziyongera, n'iziyongera tuzazibagemurira, niba batazakira tuzazikaba
Musenyeri Nzakamwitijwe rya Amerika yanamubajije niba yumva bitazaba ikibazo igihe urwego rw'imfungwa n'abagororwa rwavuga ko nta kibazo kiri mu miyove kandi gihari. Yewe ibyo ntabwo nigeze mbitekereza. Abanditse nyine ko nta kibazo bafite, nabifashe niyo ubwo ntacyo bafite, ariko ubundi kandi si twebwe gusa, ni igihugu cyose. Abapolisi bari basanzwe bikora bakajya gusura abagororwa, cyane cyane badasurwa badafite aho basura. Ku ruhande rw'urwego rw'imfungwa n'abagororwa bo bakomeza gushimangira ko nta kibazo cy'imirire mibi kiboneka muri gereza ya Miyove. Mvugana na Madame Peri Uhera Gakwaya uvugira uru rwego, yavuze ko iby'umuyobozi wa gereza yanditse yabikoze ku giti cye. Ntabwo yigeze amenyesha ubuyobozi bwa RCS, ariko wenda ikibazo we akaba kibona nk'umuyobozi wa gereza. Kugeza ubu ntabwo jyewe twavuganye ntabwo yambwiye ko yigeze abona ikibazo. Hari imikorere basanganywe hagati yabo. Mu magereza yose turahagenda, kandi mu magereza yose hari uburyo bushyirirwaho bari abantu bari kurundaba. Mu by'ukuri ntabwo twaba dufite abantu ari twe tubareberera, ari ikibazo gihari se twaba tugisha Abanyarwanda ngo kubereke. Iyi ni ingingo ikomeje gukurura impaka ku mbuga nkoranyambaga no mu bitangazamakuru by'imbere mu gihugu. Ku munyamakuru Bwana Sumani niyo nambaza umuyobozi w'ikinyamakuru Rugari, agasanga ari ibyo guhagurukirwa. Magereza kwigamba komisiyo arekini gukinane ubuzima rwanda ari mu magereza, kuko turabizi ko bamerewe nabi pe. Mu gihugu hose harabarurwa amagereza 13, kandi mu bihe bitandukanye hakunda kumvikana ibibazo by'imibereho ku bafungiwemo. Abagira ibyo banenga urwego RCS baribaza impamvu rwahisemo gusubiza inyuma imfashanyo yari yagenewe abafungwa babayeho nabi, na cyane ko no mu bihe bisanzwe muri gereza haboneka badafite ababasura. Ehe, bagira ubusa ijwi rya Amerika i Kigali.